ndiri menye dusoma muri Bibiliya izo ndiri menye zijya zinshimisha indirimbo zikomeye zitangaje kandi zinezeza indirimbo ya mbere yari irimo wa munsi ese n'ijuru n'ibirere byose bimaze kurema abazomejuru zisingiza Imana ndirimbo ya kabiri yaririmbwe rya joro ubwami Yesu yavukiraga mu kiraro cy'inka maze abashumba nabo baratangara cyane n'abanyabwenge babonye inyenyeri bajya kumuramya Betelehemu rero ntabwo ukiri mutoya kuko wavukiye mu mukiza w'abari mu isi bose ndirimbo ya gatatu yaririmbwa igihe umwazi yarindaga igituro ngo Yesu atazuka abigishyitsi cyinshi Satani agira ubwoba indirimbo yaririmbwe Yesu atakibarizwa mu gituro maze atumbagira yinjira mu marembo n'ijuru humvikana urufaya rw'ibyishimo byo gutsinda utega amatwi indirimbo ya kane nziza cyane indirimbo nziza ugutwi k'umuntu kutigeze kumva hosana hosana ziragera ikomeye icyubahiro nicyo uwo mwana w'intama mwami Yesu mwumvire inkuru nziza indirimbo ya kane zaba nagize amahirwe nange yo kuririmba indirimbo ya Mose niyo mwana w'intama zayiririmba kuri ya mihanda myiza y'izahabu mwumvire inkuru nziza zaririmba indirimbo nziza yayize n'abamarayika nabo bazumva ikabatangaza indirimbo ya Mose niyo mwana w'intama ikabatangaza indirimbo ya Mose niyo mwana w'intama